ndabashimiye abakunzi ba Daring TV. Niba utarakora subscribe, yikore, usharinge, maze twese twumve ibiganiro tubagezaho by'ubwenge. Uyu munsi ndakugezaho umugabo w'umuhanga, yavuze amagambo y'ubuhanga ati: "Umugabo utsinda mu buryo bukomeye, n'utera imbere intambwe ku yindi." Urugero, ugatangira yikorera imizigo ku mutwe, ejo ukagura igare, ukagura moto, ukagira ku modoka, ugashinga amakampani akomeye. Uyu mugabo yaravuze ngo imbaraga zawe, ibitekerezo bishyire ku kiri gukora, imirasire y'izuba ntiyatwika itashyizwe hamwe. Uzi agakoresho bita rupe, iyo ugafashe ushobora guhuza imirasire y'izuba maze igatwika. Umuntu ni mugari, afite duke cyane ugereranije n'icyo yaremewe. Umugabo ni igisobanuro cy'ibyo yagezeho we ubwe. Iyo umuryango wifunze undi urakinguka, ariko ikibazo twita cyane kuri wa undi wifunze, tugata igihe twicuza ntitubone undi wadufungukiye. Yitwa Alexander Bell, umuvumbuzi. Nubwo wamwambura ibyo afite byose, yakomeza akavumbura. Hari byinshi byiza bidukikije tutazi, tudaha agaciro, tukajya kubishakira ahandi kure. Uyu Alexander Bell yaravuze ngo isi niguha impamvu imwe yo kurira, uzayereke ko ufite impamvu ijana zo guseka. Ndagusubiriramo, isi niguha impamvu imwe yo kurira, uzayereke ko ufite impamvu ijana zo guseka. Alexander Bell yavuze ngo igihe kizagera abantu bavugane, barebane, kandi bari ahantu batandukanye. Uyu munsi uri i Kigali, ariko ubasha kuvugana n'umuntu uri Singapore. Niba uregeze kwibwa telefone ukamara iminsi ntayo ufite, wumvaga umerewe ute? Wahombye bingana iki? Alexander Bell ni we wavumbuye telefone. Alexander Bell yavumbuye telefone muri Nyakanga 1874. Ni we wavugiye kuri telefone bwa mbere. Ni irihe jambo yavuze? Alexander Bell yaravuze ngo "Mr. Watson, come here, I want to see you." Iryo niryo jambo rya mbere ryavugiwe kuri telefone, rivuzwe na Alexander Bell ahamagaye Watson arewe wamufashije kugera kuwo mushinga. Bell afite inzu ndangamateka, iyo nzu yitwa The Bell Memorial, izwi nka Bell Monument cyangwa Telephone Monument. Yakozwe na Walter Arrowhead nyuma yo gutsinda abo bari bahanganye. Urwo rwibutso ruherereye Brantford, the Telephone City. Uyu Walter Arrowhead yakoze ishusho yerekana ubushobozi bwa telefone bwo kumara cyangwa bwo gukemura ikibazo cy'intera iri hagati y'abavugana babiri. Niyo mpamvu ubu uri i Kigali ugahamagara Vancouver muri Canada. Mbere y'uko Bell avumbura electromagnetic telephone, hari ubundi buryo bwakoreshwaga bohereza amajwi cyangwa umuziki bikagera ku ntera ndende ariko bitari cyane. Bakoreshaga mechanical telephone, aho bashoboraga kohereza ijwi riciye muri pips cyangwa imigozi. Ahangaha dushobora no kuba udupira duto. Uyu Alexander Bell yavutse ku itariki 6 Werurwe mu 1847. Yitabye Imana mu 1922. Ni ukuvuga ko Alexander Bell yapfuye afite imyaka 75 y'amavuko. Yavukiye Edinburgh, Scotland, yari afite abavandimwe babiri, Melville James Bell na Edward Charles Bell, bombi bishwe n'igituntu. Ise yari Professor Alexander Marvey Bell, naho nyina akaba Eliza Grace. Mu bwana bwe Alexander Bell yagiraga amatsiko cyane. Bell yakuze yerekana impano y'ubuhanzi, akora imivugo no gukora umuziki. Yarashyigikiwe na nyina Eliza Grace. Yaje kumenya piano neza cyane nta n'ishuri yigeze abyigamo. Bell yababazwaga n'uko mama we umubyara atumvaga, byatumye yiga gukoresha ibimenyetso akoresheje intoki. Bell yigaga muri Royal High School muri Scotland, ahava afite imyaka 15. Uyu Alexander Bell ntiyatsindaga cyane neza, dore ko yakundaga science cyane cyane isomo bita biology, andi masomo ntayiteho. Bell yahise yigira London mu Bwongereza, aho sekuru yari atuye. Bell yaje gufata umwanya yitekerezaho neza, yumva ko agomba kujya kwiga akabikunda. Ku myaka 16 yakomeje kwiga nigisha umuziki, nkuko twabivuze kare yari azi piano neza. Mu 1868 Bell yakomereje muri University College London. Bell yakomeje ubushakashatsi bwo gukora telefone ahereye kuri telegrafi. Mu 1874 nibwo yavumbuye telefone. Mu mwaka wa 1892 telefone ya Bell nibwo yahamagaye umuntu uri kure. We yari New York, bahamagara umuntu uri Chicago. Ushaka kumenya byinshi kuri uyu Bell, wareba igitabo cyanditswe na Anthony mu mwaka wa 2003 cyitwa The World Wide History of Telecommunication, cyangwa se ugasoma igitabo cyanditswe na John Richard mu mwaka wa 2010. Iki gitabo cyitwa Network Nation Inventing American Telecommunication. Ndabashimiye, mwari kumwe na Musonera Walter. Ciao ciao.